بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ishimwe n'ikuzo ni bya Allah subhanahu wa ta'ala, amahoro n'umugisha bisakare ku ntumwa yacu Muhammad no ku bantu be n'abasanyanyendo be n'ababakurikira nazakomeza kubakurikira mu kujya neza kugera ku munsi w'imperuka. Shuti bavandimwe b'ikiganiro, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyuma y'indamutso, amasomo yacu y'igihe cyose gishize twaganiriye ku buryo burambuye ku cyozo kijyana n'imitima no kuyeza, tuganira n'ibirebana n'ibyakorwa kugira ngo umuntu ayeze, ibikorwa bigiye bitandukanye, byaba ari ibikorwa bikorwa n'umubiri, byaba ari ibikorwa bikorwa n'ururimi, byaba ari ibikorwa bikorwa n'umutungo. Hanyuma tubiganiraho ku buryo burambuye ndetse tunabisoza tugaragaza inyungu ziboneka mu kuba umuntu, umutima w'umuntu weze utunganye nta kibazo ufite, kubera ko yahagaze kuri gahunda yo kubaha Allah subhanahu wa ta'ala. Bigaragara ko iyo umuntu yejeje umutima koko agira ubuzima bwiza, kandi mu by'ukuri akaba ari umuntu utekana mu buzima bwe bwose. Hanyuma ibyo byose bikazasozwa no kuzagororerwa ijuru ry'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Igice rero kigaragaza ukwera k'umutima ni igice Imana yashimangiye ko babandi babareze imitima mu by'ukuri aribo batsinze, aho Allah subhanahu wa ta'ala agira ati qad aflaha man zakkaha, yaratsinze wa wundi wejeje umutima we, wa wundi wasukuye umutima we yaratsinze. No kuvuga ko rero nanone ku rundi ruhande ugomera umutima wakawutwikira ibyaha n'amakosa no kugomera Allah, uwo niwe wahombye, nkuko Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati wa qad khaba man dassaha, yarahombye wa wundi utwikira roho ye akawutwikiriza ibyaha n'amakosa. Iri somo rero mu by'ukuri aho ryatuganishaga nta handi nyuma, icyari kigambiriwe nuko abantu mu byo bakora byose, mu gukiranuka kwabo, mu kuyoboka kwabo, twasanze byaba byiza guhera ku isomo ryo kweza imitima no kunoza imitima, cyane cyane ko ibikorwa byose mu by'ukuri Allah subhanahu wa ta'ala byakira ashingiye kuko ababikoze ari abagandukira Imana, kandi ukuganduka nk'uko intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabivuze biri ku mutima. Ariko mu by'ukuri isomo ryacu twari tugambiriye nyuma yuko tuzaganira ku kibazo kirekire kirebana no kweza imitima, ni isomo ry'imyizerere, isomo ry'iyobokamana. Ushobora kuryita tawhid cyangwa ushobora kuryita aqida, kandi noneho kubera ko ari imyizerere ya Kiislamu karyita aqida islamia, imyizerere ya Kiislamu. Ni isomo nanone abayisilamu dufite impamvu zose zatuma buri umwe amenya iri somo, arisobanukirwa neza, akanareba aho ahagaze cyangwa se aho herereye ku guhagarara ku myizerere ya Kiislamu. Cyane ko bimaze kugaragara ko abantu bamwe usanga ari abayisilamu, ariko mu by'ukuri wajya kureba mu myemerere yabo ugasanga harimo ukudohoka kugaragara. Nibyo ngibyo ubusanzwe ku cyazo cy'imyemerere nta kikubwira ko umuntu yadohotse, keretse iyo akoze mu bigomba gukorerwa Imana, cyangwa iyo ahaye ibigomba guhabwa Imana akabiha abandi batari Imana, cyangwa se akabikorera ibindi bintu bitari Imana. Icyo gihe biba bigaragara ko uwo muntu yamaze kuva ku murongo nyakuri w'imyizerere n'iyobokamana rya Kiislamu. Ni ngombwa ko abantu bagaruka ku myizerere yabo no kunoza imyizerere yabo, cyane ko imyizerere iyobokamana iri ngiri ari wo musingi fatizo, musingi remezo w'idini ry'Uislamu. N'ibikorwa byose umuntu yakora, ni ukuvuga ko ibikorwa bye byakirwa kubera ko n'ubusanzwe afite imyizerere mizima. Iyo umuntu imyizerere ye ipfuye, ni ukuvuga ko nta nicyo yakora mu Uislamu ngo cyemerwe. Urugero, umuntu aratinyuka akabona ko hari undi agomba kwambaza cyangwa kugaragira hamwe n'Imana subhanahu wa ta'ala. Uyu se umuntu ukora nk'ibi ngibi akabangikanya Allah n'ikindi kintu, cyaba ikiremwa, yaba umuntu, yaba umumarayika, yaba igini, icyo ari cyo cyose, ukumva ko icyo kiremwa
nacyo gifite icyo cyagufasha mu bibazo byawe, byaba ari ibibazo by'ubuzima, byaba ari ibibazo by'uburwayi bwawe, byaba ari ibibazo ibyo ari byo byose. Iyo wageza harya burya kabone nubwo waba wambaye ikanzu imeze ite, nubwo waba urimo gusara iswara zingana zite, kuva imyizere yawe ari ihagaze, ubona ko ibibazo byawe byarangizwa n'abandi batari Allah, ukabona ko wakwiringira abandi batari Allah, ukabona ko hari abandi utinye kurusha Allah, ukabona ko hari abandi wakwifashisha batari Allah, icyo gihe burya kora ibyo ukora byose idini yawe iba atari idini, kuko umusingi bayubakiyeho aba ari umusingi wapfuye, umusingi utari muzima. Iyobokamana rero, imyizere ya Kiislamu niwo musingi fatizo w'ibindi bikorwa byose umuntu ashobora gukora mu idini. Nayo mpamvu rero intumwa zose z'Imana nta kindi igikomeza ze zigisha abantu ni ukugorora imyizerere yabo ku Mana, kugira ngo bamenye ko ari abagaragu b'Imana n'ibiremwa by'Imana, maze bakora iby'Imana subhanahu wa ta'ala ishaka, kugira ngo bashobore gukiranuka, kugira ngo bashobore no gutsinda. Abantu rero kugenda uko imyaka igiye bagenda bava kuri inzira, bagenda batana kuri intego, kabone nubwo bakora ibikorwa bingana bite, ni ukuvuga ko bazakomeza kuba mu bibazo, bazakomeza kwisanga mu ngorane igihe cyari cyo cyose imyizerere yabo itaraba imyizerere nyakuri. Niyo mpamvu isomo ry'iyobokamana n'isomo ry'imyizerere ya Kiislamu abantu bashatse bariha agaciro karikwiriye, bakariha umwanya wabo wose ushoboka, kugira ngo bamenye banarebe niba koko n'ibindi bakora babikora ari abayisilamu cyangwa se babikora bafite imyizerere ya Kiislamu. Kuko birababaje biteye n'agahinda kubona nk'umuntu w'umuyisilamu ubona ko igihe runaka ashobora gutamba igitambo akagitambira ibindi bitari Allah, cyangwa se akabona ko akeneye gusabwa cyangwa se gusaba, cyangwa se wenda yanasaba n'abandi kugira ngo bamusabire, ugasanga nkaho yakwisabiye ubwe nkuko Allah subhanahu wa ta'ala biteganya, yanabitegetse akoresheje uburyo bugenwa n'amategeko y'Ubuislamu twigishijwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cyangwa se akaba yasabirwa n'abandi bagenzi be babona bagandukira Imana kumurusha, babona bashobora kuba bakora ibikorwa bishimisha Imana kugira ngo bamusabire. Ibyo byose akabirengaho, agahitamo gusabirwa n'abandi, baba ari abavuza ingoma, baba ari abasenga ibishushanyo, baba ari abameze bate. Burya uba wamaze gutana, uba wamaze kuva ku nzira, kabone nubwo uko waba witwa kose, wakwitwa Haji, wakwitwa nde, uko wakwitwa kose, kuva ufite imyizerere ipfuye n'ubundi nta kintu kizima wakora ngo kibe ari kizima, imyizerere yawe yamaze gupfa. Niyo mpamvu rero abantu bagomba gutinya Imana, bagasubira ku murongo Imana ishaka, bakamenya ko ari ibiremwa by'Imana, kubaho n'ukubaho tubihabwa n'Imana, no gupfa n'itegeko buri wese rizamugeraho Imana igihe izaba yibishakiye. Ubukene mu by'ukuri nta wifuza kuba umukene, ariko nanone nta nuwatekereza ko ubwo bukire yabubona buhawe n'undi utari Imana, cyangwa se ubwo burwayi nta nutekereza ko yava mu burwayi akijijwe n'undi utari Allah subhanahu wa ta'ala. Ibyo byose ni ukwibeshya. Umuntu rero mu buzima busanzwe ni umuntu uba wibereye mu bigeragezo, mu buzima tubamo. Ashobora kuba afite inzira yahisema ari inzira yo kwemera Allah no gukurikira ubuyoboke bwa Allah, hanyuma no kugira gutekana no gutuza mu buzima bwo kwisi. Iyo ni inzira ye. Impamvu yayo nuko yaremeye akagera no kuyoboka, agakurikira ubuyoboke bwa Allah, haruhitamo iyo nzira. Undi atapana ati ngewe mpise inzira yo guhakana no kuyoba ndetse no kubabara no guhura n'ibibazo. Buri muntu yihitiramo inzira ashaka, akihitiramo inzira ashaka muri izi nzira ebyiri, nta n'iya gatatu. Abashaka bazemere, abashaka bazahakane. Imana yamaze gushyira buri kintu icyo ari cyo cyose ku mugaragaro, yohereza intumwa zayo, imanura ibitabo byayo, itwereka n'ibiremwa byayo, kugira ngo abantu bamenye ko Allah subhanahu wa ta'ala ari ukuri kandi ari uhoraho kandi ari ushoboye byose. Niyo mpamvu rero natwe mu masomo ya cyangaya tugiye gutangira ubu ngubu tuzibanda cyane kwigisha isomo ry'imyizerere ya Kiislamu, tukanareba ibintu bitandukanye kubijyana n'iyo myizerere, ukwemera
tukareba ukwemera n'inkingi zako, tukareba ndetse n'ubuhakanyi n'ibice bibugize n'impamvu zabwo, n'ibintu umuntu ashobora kwituramo bikamuganisha mu guhakana. Hanyuma tuzarebe ibangikanya n'ibice byaryo n'amategeko yabyo, ibangikanya n'uburyarya n'ibice byabwo, turebe ndetse n'ibindi byose byigishwa mu bijyana n'amasomo y'imyizerere no kunoza imyizerere y'abantu mu bijyana n'ibintu byihishe twamenye ari uko tubibwiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, cyangwa se tukabimenya tubigejejweho n'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aha ni kubijyana n'ibintu bijyana n'imperuka, bijyana n'ibibazo byo mumva n'ibizabiriho ku munsi w'imperuka, nk'ibintu by'iminzani, nko kubarirwa, nk'abantu kunyura hejuru ya sirat. Ibyo byose ni ibintu tuzareba ku buryo burambuye muri iri somo ry'imyizerere. Nitumara kureba iyi myizerere ya Kiislamu n'ibiyikubiyemo, n'ibi byose bibonekamo, n'ibishobora kuyonona, Imana nidufasha tuzaganira noneho nyuma yuko tubona imyizerere itegetswe ku Muislamu, noneho turebe ibindi bishobora gusenya imyizerere y'abantu, cyane cyane mu bitekerezo bitangiye kugenda bizanywe n'abandi bantu biganisha mu by'ukuri mu gusenya imyizerere y'abantu. Niba imyizerere ari cyo kintu gikomeye umuntu aba afite mu idini, ni ukuvuga ko agomba kuba ari menge nyuma yuko Nyagasana amufasha iyo myizerere akaba yifite kandi akaba yizi, agakora ibishoboka kugira ngo imyizerere y'ibirinzwe, hataza imivu iturutse hanze, hataza indi miyaga iturutse hanze ikazigambire kunyeganyeza ya myizerere, yayinyeganyeza bikaba impamvu yo guhungabana kwe, rimwe na rimwe imyizerere ye ikaba yakononekara, cyangwa se rwose n'imyizerere nyayo igomba Umuyisilamu akaba yayita, kubera ibitekerezo bitangiye kugenda biza byinjira abantu baganisha mu yindi myumvire yabo mu by'ukuri itari mu gitabo cy'Imana ndetse no mu migenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iri somo rero tuzariganiraho hagambiriwe icyo ngicyo, abantu kumenya imyizerere nyakuri bategekwa kumenya dusanga mu gitabo cy'Imana na sunna z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hanyuma no kwiga no kubereka ibibazo bisigaye biriho muri iki gihe by'abantu bazana imyizerere idahwitse. Ibyo nabyo tuzabigana mu gihe cyabyo. Uku kwemera rero ariko gukubiyemo isomo ry'imyizerere tuziga igihe kitari gitoya. Ni ikintu dusanga muri Qur'ani ndetse tukagisanga no mu migenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna ntagatifu ku buryo burambuye, kandi Imana yakivuze henshi muri Qur'an kubera ko ari cyo hejuru nacyo cyo kuyisonga mu bintu umuntu agomba kuba yagira byamuranga mu buzima bwo kuhisi, kwemera Imana. Niyo mpamvu Imana yabivuze ahatari hamwe muri Qur'an. Muri aho ngaho Imana yaravuze iti ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi, yemwe bemera Imana mwemere Allah subhanahu wa ta'ala, mwemere n'intumwa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal kitabi alladhi nuzila ala rasulihi, hanyuma mwemere n'igitabo cyamanuriwe intumwa yayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal kitabi alladhi unzila min qabl, mwemere n'igitabo cyangwa ibitabo byamanuwe mbere y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, harimo Taurat na Injil na Zabur na Suhuf Ibrahim na Musa. Ibyo byose mu byemere, nuko nabyo biranga ubusanzwe imani, ukwemera. Hanyuma Imana nyuma yuko igaragaza ibyo ngibyo n'itegeko ryo kwemera Imana n'intumwa yayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaravuze iti wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Na wa wundi uzahakana Allah, nukuvuga wa wundi utazemera Allah, wa malaikatihi agahakana n'abamarayika ba Allah, wa kutubihi agahakana n'ibitabo bya Allah yamanuye, wa rusulihi agahakana n'intumwa Imana yohereje, wal yawmil akhir akanahakana n'umunsi w'imperuka kuriho, ko hari umunsi Imana yagennye abantu bazagaruka iwe bose bakava mu mva zabo bagahagarara imbere ya Nyagasani subhanahu wa ta'ala wabahanze wabaremye, buri muntu akagororerwa ibyo yakoze mu buzima bwo kwisi.
umuntu uzahakana ibi bintu. Urabona muri iyi aya harabonekamo inkingi eshanu. Al-imanu billahi, man yakfuru billahi, ni ukuvuga uzahakana Allah ntabwo azaba afite imani, nta kwemera Allah azaba afite, nta no kwemera abamarayika azaba afite, nta no kwemera ibitabo by'Imana, nta no kwemera intumwa z'Imana, nta no kwemera umunsi w'imperuka. Uyu nguyu yamaze kuyoba ubuyobe buhambaye, ubuyobe bwa kure cyane. Izi ni inkingi eshanu. Nanone ku nkingi ya gatandatu Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Mu by'ukuri twebwe buri kintu icyo ari cyo cyose twakiremye hashingiye ku igeno Allah subhanahu wa ta'ala yakigeneye. Nuko buri kintu cyose Allah subhanahu wa ta'ala yagihaye igeno ryacyo, uko kigomba kubaho. Kiremwe icyo ari cyo cyose Allah subhanahu wa ta'ala yakigeneye ubuzima bwacyo, akigenera imibereho yacyo, akigenera igihe kizamara ku isi. Buri kintu cyose Allah subhanahu wa ta'ala, cyaba ikiza cyaba n'ikibi, byose bigenwa n'igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala. Iyo ni inkingi ya gatandatu. Aya yindi igaragaza izi nkingi ni muri suratul Baqara, aho Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, intumwa yemeye ibyo yahishuriwe, ibyo yamanuriwe kuva kwa Nyagasani wayo, n'abemera Imana barabyemeye. Bose bemeye Allah n'abamarayika be n'ibitabo bye n'intumwa ze. Muri iyi aya harabonekamo inkingi, nanone inkingi enye. Hanyuma ikindi gikurikiraho, abemera Imana baravuga ati la nufarriqu bayna ahadin min rusuli, ntabwo dutandukanya n'umwe mu ntumwa z'Imana. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. kandi abemera Imana nyakuri ni babandi bavuga ati Nyagasani Imana twarumvise kandi turumvira, ubutagatifu n'ubwawe tugusabye imbabazi Nyagasani, iwawe niho tuzagaruka. Abantu rero bagomba kumenya iyi misingi remezo igize ukwemera kumwemera Imana, igize ukwemera k'umuislamu, ariyo ishingiye ku kwemera Imana n'intumwa zayo n'ibitabo byayo n'abamarayika n'umunsi w'imperuka no kwemera igeno. Nibyo ngibyo nanone turabisanga muri mwindi aya, aho Allah subhanahu wa ta'ala agira ati laysa albirra, ntabwo ariko gutungana, ntabwo ariko gukiranuka, antuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, kwerekeza uburanga bwanyu iburengerazuba n'iburasirazuba murimo kuganduka. Ariko ugutungana nyakuri, gukiranuka nyakuri, walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Ugukiranuka kwa nyakuri n'ukwemera kwa nyakuri, n'ubutungane bwa nyakuri bushingiye kuko umuntu yakwemera Allah, akwemera umunsi w'imperuka, akemera abamarayika, akemera igitabo, akemera n'intumwa z'Imana n'abahanuzi. Uko niko gukiranuka. Ni ukuvuga ko nanone izi aya zose turimo kugenda tuvuga hano ziragaragaza inkingi z'ukwemera umuntu agomba guhagaraho n'izo agomba gushikamaho. Nazo nta zindi ni inkingi esheshatu. N'izi nkingi esheshatu tuzisanga mu mvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam muri hadithi ya Jibril yaturutse kwa Umar radhiallahu anhu, aho avuga ko aho bari bicaye n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril aje kwigisha abayisilamu idini yabo nk'uko ibyo bishimangirwa n'intumwa y'Imana mu mpera y'iyi hadithi. Hanyuma Jibril araza abaza intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aramaza ati yewe Muhammad akhbirni anil islam, mbwira ku Islam, Uislamu ni iki? Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iramubwira ati Uislamu ni uguhamya ko nta yindi Imana ikwiye gusengwa by'ukuri, no guhamya ko Muhammad ari intumwa y'Imana, hanyuma ugakora amasengesho, ugatanga amaturo, ugasiba igisibo cy'ukwezi gutagatifu kwa Ramadhani, hanyuma ugakora n'itegeko ry'umutambagiro mutagatifu ku ngoro y'Imana, ugakora umutambagiro mutagatifu ku ngoro y'Imana, hijja, inkingi ya gatanu. Ni ukuvuga ko Uislamu niyo nta kindi gisobanuro wabona uretse kuvuga ko bugizwe na ziriya nkingi, icyo gisobanuro bo buhagije, kiba gihagije. Uislamu dushingiye kuri imvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bugizwe n'inkingi eshanu.
noneho kuri iyi imani ari nayo turiho, uku kwemera ariko turiho nako Jibril ntabwo yakuretse. Yabajije intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iramubwira iti nyuma yaho aboneye igisubizo ku Buislamu, aramaze ati ngaho noneho mbwira akhbirni anil iman, mbwira kubijyana no kwemera. Ukwemera ni iki, imani ni iki? Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iramubwira iti al iman, ukwemera an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadari khairi wa sharri. Ukwemera nukwemera Imana, ukemera abamarayika, ukemera ibitabo, ukemera umunsi w'imperuka, ukemera igeno, ukemera n'intumwa z'Imana. Ibi ngibi byemeye nk'inkingi esheshatu. Mu by'ukuri ukwemera kwawe, inkingi izingizi zigize ukwemera ubuzifite kandi ubuzujuje. Hashingiwe rero kuri izi aya, hashingiwe no kuri izi mvugo, kuri iyi mvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, turagaragarirwa ko ukwemera iman yubatswe ku nkingi esheshatu arizo ziriya twavuze: kwemera Imana, kwemera abamarayika, kwemera ibitabo, kwemera intumwa, kwemera umunsi w'imperuka no kwemera igeno. Izo nizo nkingi zigize ukwemera. Uku kwemera rero dusanga muri Qur'an, Imana yahaye umwanya ukomeye cyane, ikanakuvugaho mu buryo burambuye, ikanagaragaza n'inkingi zikugize. Ndetse n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikaza ikuvuga muri iyi mvugo, muri hadithi ya Jibril. Ukwemera, uku kwemera ni iki? Ukwemera nugushimangira kwemeza ku mutima wawe no kuvugisha ururimi rwawe no gushyira mu bikorwa ukoresheje umubiri wawe. Ahanini ugaragaza ko Allah subhanahu wa ta'ala ari we wenyine ugomba guharirwa amasengesho. Kandi uku kwemera intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakuvuzeho muri hadith, bigaragara ko nyine ukwemera hari ibikorwa n'umutima, hakaba n'ibikorwa n'ururimi, hakaba n'ibikorwa n'umubiri. Iravuga ati al-imanu bid'u wa sab'una shu'ba. Imani, ukwemera ni ibice bisaga 70 n'imisago. Alaha, igice cyo hejuru cya imani kigaragaza imani cyangwa se kiranga imani, ni ukuvuga ngo la ilaha illa Allah, kalimatu tawhid, iri jambo rya tawhid. Nicyo cyo hejuru, cyangwa se iri jambo ni ryo hejuru mu biranga ukwemera. Kandi iri jambo umuntu arivugisha ururimi rwe. Alaha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha ani tariq. Ni igice cyo hasi kigaragaza ukwemera kabisa, ni ugukuraho ikintu kibi gishobora kugira n'aba abantu mu nzira. Ni ibuye, ni icupa, ni igiti, ni icyari cyo cyose, burya kirya kigaragaza ko umuntu aba afite imani. Igice mu bice bigize imani, gukora kiriya kintu, ukura ikintu mu nzira gishobora kuba cyagirira n'aba bantu cyangwa se cyagirira ibiremwa by'Imana nabi. Wa adnaha imatatul adha ani tariq wal haya shu'ba min shu'abil iman. Kandi no kugira isoni ni igice mu bice bigize imani. Kugira isoni ni ukuvuga ko rero imani ngiye turimo kuvuga, dutangiye kwigisha, irazamuka ikanagabanyuka. Imani yiyongera cyangwa izamuka kubera ibikorwa byiza umuntu aba arimo gukora, ikanagabanyuka kubera ukuntu uyu muntu aba arimo kugomera Allah, ava no kuri gahunda yo kubaha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibyo ngibyo bigaragara mu aho Imana ivuga iti innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mu byukuri abemera Imana banyakuri niba abandi havuzwe Allah, imitima yabo igira ubwoba. Imitima yabo mbese yumva ifite ubwoba kubera ko havuzwe Allah, havuzwe ikirenga. Abo nabemera Imana banyakuri, idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, basomerwa n'imirongo ya Nyagasani subhanahu wa ta'ala, zadatuhum imana, ikabongerera ukwemera. Ikabongerera ukwemera gute? Ntabwo ari ukubera ko bayumvise, ahubwo bayumvise barangije bakora ibijyanye n'iyo mirongo ikirimo kubigisha. Imani izamurwa no ku muntu yakoze ibigaragaza ko yubashye Imana subhanahu wa ta'ala.
hanyuma ikagabanywa n'ibigaragaza ko aba yakoze mu bintu Imana yabujije subhanahu wa ta'ala. Icyo gihe imani ye iragabanyuka. Hanyuma wa ala rabbihim yatawakkalun, abemera Imana banyakuri nabo ngabo havugwa Allah subhanahu wa ta'ala imitima bikagira ubwoba, basomerwa aya za Nyagasani subhanahu wa ta'ala zikabongerera ukwemera, imani zabo zikiyongera, kandi bakaba biringira Nyagasani wabo, bakiringira Nyagasani wabo. Imani rero muvandimwe mu Islamu iriyongera ikanagabanyuka, yongerwa n'ibikorwa byiza ubukora, ikanagabanyuka n'ibikorwa y'umuntu nanone akora. Imani y'umuntu ishobora gutumbagira ikazamuka mpaka kabageze kuri daraja noneho y'umuntu muri babandi abagaragu b'Imana, babandi bazamura ibiganza byabo ubusabe basabye ntibusubizweyo kubera ko imani zabo zitunganye. Imani rero nkuko twabonye ko igizwe n'inkingi esheshatu, tuzagenda tuganira kuri buri inkingi imwe kuzageza ku nkingi ya nyuma mu magambo arambuye. Inkingi rero iza kunsonga, inkingi yo hejuru ya zose, ni ukubanza abantu bakagira ukwemera Imana, al-imanu billah, ukwemera Imana. Uku kwemera Imana rero ni iki? Ukwemera Imana ni ukugira imyizerere yuko Allah subhanahu wa ta'ala ari we Nyagasani wa buri cyose. Nta kiriho ku isi uretse ko cyaremwe na Allah, nta kiriho ku isi uretse ko kubaho kwacyo n'imibereho yacyo gushira kwacyo bigengwa na Allah. Allah niwe mwami wa byose, niwe muremyi wa byose. Allah kandi akaba ari we wenyine ugomba guhabwa amasengesho, guharirwa amasengesho yari yose. Nta wundi ugomba kubangikanya n'Imana mu masengesho. Niba Imana ariyo yihariye kurema, Imana akaba ariyo yihariye kugenga ibyo mu isi no mu birere, nukuvuga ko nanone nta gushidikanya niyo igomba kwiharira amasengesho yonyine, ntawe ibangikanyijwe nayo mu masengesho yayo. Kandi Allah subhanahu wa ta'ala afite amazina n'ibisingizo bimubereye, amazina n'ibisingizo byiza, nkuko Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati walillahi al-asma'ul husna. Allah subhanahu wa ta'ala afite amazina meza, afite amazina abereye. Imani turimo kuvuga cyane cyane iman ingi kwemera Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanu billahi, ikubiyemo ibintu bine. Icyambere ni ukwemera ko Allah subhanahu wa ta'ala ariho. Icya kabiri ni ukwemera ko Allah subhanahu wa ta'ala ari we muremyi, aribyo tuvuga tuti kugira ukwemera, kugira imyizerere yuko Allah subhanahu wa ta'ala ari we muremyi wa byose, muhanzi wa byose. Nibingibi ushobora nanone kuvuga ko ari tawhid rububiyya. Hanyuma icya gatatu ni ukugira imyizerere yuko Allah subhanahu wa ta'ala ari ugomba gusengwa, ariko guharira Imana amasengesho, ushobora kuvuga uti tawhid uluhiyya. Hanyuma icya kane ni ukugira imyizerere yuko Allah subhanahu wa ta'ala afite amazina n'ibisingizo bimubereye subhanahu wa ta'ala, amazina duhamya tukanashimangira dusanga muri Qur'ani, twamenye tuyakesheje amagambo y'Uwiteka subhanahu wa ta'ala, cyangwa se tuyamenye tuyavanye ku ntumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo yose na amazina y'Imana n'ibisingizo byayo. Ibyo ni ibintu bine bikuyemo no kwemera Imana subhanahu wa ta'ala, ari byo twavuze ko al-imanu billah ikubiyemo ibintu bine. No muri imani dushiye ku gisobanuro natanze mbere, niho uhita ucukumburamo ibi bintu ko ari bine byo ku Imana iriho, ndetse na biriya bice bitatu bindi bya tawhid rububiyya, tawhid uluhiyya na tawhid al-asma wa sifat. Duhereye rero ku cyambere gikubiye muri imani billahi, ku cyambere kingi kiboneka mu kwemera Imana subhanahu wa ta'ala, nacyo icyo gishaka kugaragaza ni ukwemera ko Allah subhanahu wa ta'ala ariho. Umuntu rero kandi agomba kwemera ko Allah subhanahu wa ta'ala uwo ari we wese, mu kwemera ko Imana icyambere agomba kubanza kwemera no kwemera ko Allah subhanahu wa ta'ala ariho. Nibingibi kandi nta kushidikanya bifite, kubera ko bifite ibihamya byaba ari ibimenyetso cyangwa se adilla, ibimenyetso by'ubwenge cyangwa se by'ibidukikije cyangwa se ibimenyetso kamere cyangwa se ibimenyetso dufata dukura mu byahanuwe. Ushinje nko ku bimenyetso by'ubwenge,
umuntu ntawakwihandagaza ngo avuge ngo Allah subhanahu wa ta'ala nta uriho. Ibyo ntibishoboka. Ubwo ni nabwo buhakanyi. N'abavuga ibyo ngibyo baranatinyuka bakavuga ngo ibintu babona ku isi cyangwa se ibyo babona mu birere, izi nzuzi, ibi birere, izi nyenyeri, uku kwezi, iri zuba, ko ari ibintu byikoze gusa byabonetse gutya, pafu gusa birabonetse. Imyumvire nkingi, imitekerereze nkingi ni imitekerereze mu by'ukuri uretse ko ari imitekerereze ya gihakanye nyine n'imitekerereze ya kijiji. Impamvu ari ya kijiji ni iki? Nuko nta kintu gishobora kubaho kidafite uwagishyizeho icyo ari cyo cyose. None si urebye nk'ibi bintu Imana yaremye, ukareba ijuru uko Imana yarizamuye, nta nkingi rifite, nta n'imisate rifite, ijuru uko ringana ridafite inkingi kandi nta na hamwe ryasadutse. Ukareba isi turiho n'imisozi iri hejuru n'inzuzi zinyura muri iyo misozi no kuri ubwo butaka, ibyo byose ukavuga ngo birikora. Ibi bintu nta kindi biba bishaka kugaragaza uretse ubujiji bw'umuntu. Hanyuma warangiza ukareba ukuntu ijoro n'amanywa bitandukana, izuba n'ukwezi binyuranamo, izuba rikaza ku manywa n'ukwezi kukaza nijoro. Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahari wa kullu fi falakin yasbahun. Ntabwo mu by'ukuri izuba rishobora gutanga ntabwo izuba rishobora kuvuga ngo rirukana ukwezi rigufate. Buri kimwe kiragenda kuri gahunda cyagenewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kandi ijoro naryo ntabwo rishobora gutanga amanywa. Amanywa ni yaza mbere, amanywa kaza hanyuma nijoro rikaza nyuma. Kandi ibyo byose bikorerwa mu kirere cya Allah subhanahu wa ta'ala, bitambagira bigenda mu kirere cya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibi byose wabibona uko izuba rigenda, uko inyenyeri ziza, ibyo byose ukavuga ngo ni ibintu byikoze gutya gusa. Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati am khuliqu min ghairi shay. Ariko aba bantu babona ko no kubaho kwabo biremye cyangwa se ibiriho byose byiremye, cyangwa se amhumul khaliqun, cyangwa nibo baremye. Niba babona ko ibiri ku isi bitaremwe na Allah, ubwo no kuvuga ko ari bo babiremye. Kandi ibi bintu ntabwo bishoboka, ibi bintu ntabwo bishoboka. Abu Hanifa yagiranye ikiganiro n'abantu bitwa dahariyin, abantu bavuga mbese ngo nabahoraho, n'abantu batemera kuzuka, n'abantu baramubwira bati twebwe ntabwo tujya twemera ibi ngibi muvuga ngo Imana iriho, ngo Imana niyo yaremye ijuru, niyo yaremye isi, niyo yaremye. Ariko amubwira, Abu Hanifa yubika umutwe atekereza, amara akanya kanini cyane atekereza. Baramubwira ati se ko tureba wubitse umutwe ukaba nta n'icyo dusubiza ku cyo twakubajije, uri muribaza ibiki? Ati ikibazo mwampaye nanjye nahise nibaza ikindi kintu kimeze kiri hasi yacyo wenda cyangwa se bishaka kumera kimwe. Ati natekereje nk'ubwato bunini cyane buza bugakubita inanga yabwo ku mwaro w'inyanja ahantu, bwikoreye ibintu byinshi ubwo bwato. Atari ko mu kanya gatoya imizigo yari iri muri ubwo bwato nkajya kubona nkabona irimo yipakurura, nkabona ubwato busigayemo ubusa kandi bwari bwuzuye. Hanyuma muri ako kanya ubwato nkabona burihindukije buragiye mu mazi, nta n'umushoferi bufite. Ati ndimo ndabyibaza ibintu ukuntu bishoboka. Ba bantu bari bakikije Abu Hanifa bamubaza batari ha, twajyaga tugira ngo hari ikigenda, none kumva utekereza n'ibintu bidashoboka. Wowe urumva ko ubwato bwakwipakurura nta bantu babupakuruye? Ukumva ko ubwato bwarangiza bukigendesha nta mushoferi bufite? Abu Hanifa ati naho nashakaga. None se niba mubona ko ubwato butakwipakurura ari ikintu gitoya, mukaba mubona ko butakwigenza mu nyanja nta mushoferi bufite, ni gute mwebwe mushobora gutekereza ko iri juru ryiyubatse nta uryubatse? Ni gute mushobora gutekereza ko isi yisashe nta uyisashe, iyi misozi ikishyiraho nta uyishyizeho, hanyuma izuba rikaba naryo ryarishyizeho n'uburyo rigenda rinyurana n'ukwezi, akaba ari gahunda yabyo byonyine, hanyuma nijoro n'amanywa akaba ari ibintu byikora tu nta ubikoze? Niba mwebwe murimo kubona kuri iki kintu gito cy'ubwato mugatangara,
hanyuma kuki mutatangazwa no kubona ijuru riri aho ngaho nta warishyizeho ryarishyizeho? Ibyo ari byo byose rero ubwenge bwa muntu budafite ikibazo bwemera, bugomba kwemera ko Nyagasani subhanahu wa ta'ala ariho. Allah subhanahu wa ta'ala aravuga muri Qur'an ati sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Tuzabereka ibimenyetso byacu mu bibakikije bigiye bitandukanye byo twaremye. Imana yaremye ibintu byinshi cyane, babirebe babimenye, bamenye ko byaremwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyuma banireba ubwabo ko Imana yabaremye subhanahu wa ta'ala. Reba uko umuntu Imana yamuremye. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn. Ubuso umuntu koko ntabwo twamuremye tukamuha iminwa ibiri, tukamuha amaso abiri, tukamuha n'ururimi? Ibyo byose ni ibintu bigaragaza ko nta wundi wabikoze, kandi n'umuntu nyirizina akomoka mu bintu by'ubusabusa amazi. Umuntu mu mazi hakavamo umuntu ufite umwanya nk'uyu nguyu mureba abantu bafite kwisi, kandi byose ari umuntu ukomoka mu kintu gisuzuguritse cy'Imana yavuze muri Qur'an iti alam nakhluqukum min ma'in mahin. Ntabwo mubona ko twabaremye mu mazi asuzuguritse? Alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Ntimubona ko twabaremye mu mazi asuzuguritse? Twarangiza ayo mazi tukayashyira mu kicaro cyayo mu nda y'umubyeyi ahantu yicara ntahuganywe, kugeza mu gihe runaka Imana yagennye n'amezi 9, tukagena kandi tukababeza bo kugena. Umwana akaba mu nda ya nyina, cyaje bigaragara ko igihe cyageze ko agomba kuvamo, akavamo ari umuntu ushobora kuba hano ku isi. Hanyuma yagera hano ku isi yavuye mu nda ya nyina ameze nk'umupfu, ntacyo yishoboreye. Ibyo ari byo byose ari ugufashwa, akazaba umuntu w'igitangaza n'igihanganye nk'ibi byose mureba ku isi. Abantu bakora ibintu bihambaye, ariko ibyo byose byaraturutse min ma'in mahin. Allah subhanahu wa ta'ala rero wakoze ibyo ngibyo, akerekana ibimenyetso nk'ibyo ngibyo byose, haba ari mu buryo yaturemye twebwe, haba no mu buryo yaremye ibindi. Birahagije ko ibyo byakwereka umuntu ko rwose ko Allah subhanahu wa ta'ala Nyagasani w'ibiremwa byose ariho kandi ari umuhanzi wa byose. Hanyuma waza kureba ku bijyana n'ibidukikije, mu by'ukuri hari ibintu byinshi cyane tugenda tubona, nta wundi ubirangiza, nta n'undi utanga igisubizo cyabyo uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Cyane cyane iyo dushingiye nko ku busabe bw'abantu basaba, uhere no ku ntumwa z'Imana uko zasabaga. Zose intumwa z'Imana izahuye n'ibibazo zazamuraga ibiganza byazo zigasaba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akazikuriraho ibibazo. Reba nka Ayuba alayhi salam, wa Ayuba idh nada rabbahu anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Mutekereze igihe na Ayubu yagerwagaho n'ikibi, akavuga ati Nyagasani Imana nagezweho n'ikibi, kandi we niwe nyiri impuhwe nyiri imbabazi, mfasha nkura muri iki kibazo. None se ko abantu twese tuzi ko Ayubu yabayeho mu bigeragezo, akarwara, gatakaza abantu be, gatakaza imitungo ye, ariko ikigeragezo gikomeye cyari cy'uburwayi. Ararwara pe paka aragenda agera kuba magufwa, ariko Allah subhanahu wa ta'ala igihe Ayubu yamuhamagariye, Allah yaramwitabye amukuraho icyo kigeragezo cy'uburwayi, kandi amusubiza n'ibye n'imitungo ye. Ese biriya bintu byarikoze? Ni ukuvuga ko nta bidafite uwabikoze? Ayubu kongera kuba muzima nta byarikoze gutya gusa? Icyo ni ikintu mu bidukikije, mu byo twabonye no mu byo dusoma, ku buryo tutashidikanya, buri muntu wese azi ko byabaye. None se ninde wakuye Ayubu mu burwayi? Ese ninde wakuye Nabi Yunus alayhi salam akamukura mu nda y'ifi, akamukongera akamugarura ku butaka hano? Nabi Yunus yamaze kwicara mu nda y'ifi iminsi 40 n'amajoro yayo ari umwungumwo. Igihe kiragera hamagara Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ninde wamukuye hariya hantu? Si Allah subhanahu wa ta'ala. Izo ni dua za Yunus alayhi salam. Nabi Ibrahim alayhi salam, ninde wamukuye mu muriro akumva ubusabe bwe? Hanyuma noneho tuve ku ntumwa z'Imana n'abahanuzi nk'ibiremwa by'ikirenga Imana yaremye, ko yabahisemo mu biremwa byose Imana yaremye, abaha ubutumwa bwe kugira ngo babuzanire abantu. Irebe ku giti cyawe wowe nk'umuyisilamu, ubu nta kintu urasaba ngo Allah subhanahu wa ta'ala kiguhe? Ntacyo mu bintu byawe byose.
haba ari mu kazi kawe, haba ari mu mitungo yawe, haba ari mu rubyaro rwawe, haba ari mu buzima bwa, nta kintu urasaba ukabona Allah aragushubije. None se iyo Allah aguhaye icyo washakaga kandi rimwe na rimwe bidatinze, ukamusaba nk'ikintu hatarenze ukwezi akaba arakiguhaye, utekereza ko icyo kintu uba ugihawe nande niba atari Allah? Allah subhanahu wa ta'ala rero dushingiye ku byo dukorera amanywa nijoro, dushingiye mu buryo asubiza ibibazo byacu amanywa nijoro, nanone n'ikindi kintu kigaragaza ko Allah subhanahu wa ta'ala ariho. Hanyuma ukaza ugashingira kuri kamere. Noneho ibimenyetso bya kamere, Allah subhanahu wa ta'ala yaremye abantu abashyiramo na kamere yuko bagomba kwemera ko nta yindi mana iriho uretse Allah, bakemera ko ariho, ari we wabaremye, ari we wabahanze. Allah aravuga ati fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah. Allah yaremye abantu abashyira kuri kamere yo kumwemera no kumumenya ko ariho, nta wundi ushobora guhindura kamere ya Allah subhanahu wa ta'ala mu birimo. Intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yarabishimangira ati kullu mawludin yuladu ala al-fitra, buri mwana wese uvuka avuka ari kuri kamere yo kumenya Allah no gukunda Allah no kwemera Allah. None bikagenda bite kugira ngo bamwe batane ku nzira? Intumwa y'Imana ikavuga iti fa abawahu, ababyeyi be babiri, ise na nyina, ubwo bakagira uruhare, imma bakamugira umuntu usengeye imisaraba, cyangwa se umuntu w'umuyahudi, cyangwa se usenga imiriro, abantu basenga imiriro, bakamukura kuri gahunda ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa abawahu yuhawidani au yumajisani au yunassirani, ababyeyi be bakamukura kuri gahunda yo kwemera Imana no kwiringira Imana, bakamwereka ibindi agomba kwiringira, bakamujyana batereka da emera ibi mu gihe yagombye kwemera Imana. Kandi ufashe n'umwana ubwe ukamushyira nk'ahantu igihe kirekire adahura nabo ngabo bashobora kumutanisha. Iyo umwana umubajije ukamubaza uti mbese ninde wakuremye wa mwana, umwana ahita gusubiza ati naremwe na Allah. Ntabwo akubwira irindi zina nk'uko andi mazina abantu bajya bayavuga, nta ukumva umuntu arakubwiye ngo ni naka. Kuvuga Allah cyangwa se kuvuga Imana bikabera mukomereye, ariko umwana iyo umuhamagaye ukamubaza uti waremwe nande, umwana arakubwira ati naremwe na Allah, Allah subhanahu wa ta'ala. Wamubaza uti Allah subhanahu wa ta'ala Imana ibahe, umwana ukabona arebye hejuru akwereka ko Imana Allah fi sama, Allah ari hejuru mu kirere. Niba irashimangirwa n'ivuga n'umwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aho umuntu yagiye kurega umukobwa wamukoreraga, aramutesa aramukubita, bigezaho urubanza rujya ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Intumwa y'Imana ihamagaza wa mwana iramaze iti ninde wakuremye? Umwana aravuga ati naremwe n'Imana Allah. Allah sari, umwana ahita avuga ati Allah subhanahu wa ta'ala ari mu ijuru. Intumwa y'Imana aravuga iti umwana mureke, uyu nguyu umureke, uyu numwemera. Nuvuga ko abantu kwemera bakemera ko Allah ariho ni ibintu biri muri kamere. Kandi uzarebe n'abantu nkuko Qur'an yaduhaye urugero, abantu iyo bari mu byishimo byabo, mu munezero wabo, rimwe na rimwe usanga badashobora gutekereza Allah, cyane cyane babandi bahakanye ntibakurikira umurongo w'Imana. Ariko iyo bari mu bibazo bikomeye usanga nta handi bagaruka uretse kwa Nyagasani subhanahu wa ta'ala. Qur'an avuga iti wa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Ababangikanya Imana bo hambere iyo babaga buriye amato bakabona imihengeri yabakubye imbere n'inyuma mu mpande zose, buryo ni bumoso, bajyaga basaba Imana bakagaragira Imana bayereje, nta buryarya kabisa, bagasaba Imana bati Nyagasani Imana, turagusaba mu cyubahiro cyawe ko wadufasha ukadukiza iyi mihengeri, urugendo rwacu rukaba rwiza, ukatugeza iyo tujya. idha rakibu fil fulk da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, ariko falamma najahum ila al-bar, ariko Allah subhanahu wa ta'ala yabajyana akabageza ku butaka bakabona barambutse, bagatangira bagakora shiriki, nanone bakabangikanya Imana, bagasohoramo bwabo Imana bwabo mu mifuka bakabutereka hariya, bagatangira bagasaba. Kubera iki? Mu bihe by'ibibazo kamere muntu igaruka kuri gahunda yo kwitabaza no kwambaza Allah,
ariko mu by'ibyishimo no mu munezero abantu baribagirwa cyane, bakibagiza ko uwo bagomba kugaragira n'uwo bagomba kumenya ari Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nguko muzajya mubibona abantu iyo bahuye n'ikibazo mujye mubireba. Umuntu n'abandi basenga ibindi bitari Allah, baba basenga ibintu, baba basenga abantu, baba basenga amagini, baba basenga ibishushanyo, iyo ahuye n'ikibazo ntabwo avuga ati cya gishushanyo cyanjye, cya kibuye cyanjye, cyangwa se wa wundi nsenga uwo ari we wese, ahubwo ahita avuga ati Allah nyagasani Imana. Kuki batavuga sengo runaka bakavuga ngo nyagasani Imana? Ahubwo baba bazi ko uwo nguwo wundi ntacyo yabamarira, bagarutse kuri kamere, bazi ko Allah subhanahu wa ta'ala ari ushobora kurangiza ibibazo byabo. Ariko abantu batangiye kuvanga Imana igahabwa andi mazina, amazina y'Imana arazwi, aha niho abantu baba barimo kurengera mu by'ukuri. Aha rero ushingiye kuri kamere n'ukuntu abantu babaho, cyane cyane nk'iyo umuntu ahuye n'ikibazo, wenda abenshi bagiye bahura n'ibyo bibazo barabizi. Nk'ibibazo by'abari nk'ibibazo ukabona nk'umuntu agonzwe n'imodoka ako kanya, cyangwa se akubiswe n'igari ako kanya, cyangwa se pikipiki, cyangwa se ikintu runaka. Ngiye mfite ikizere ko nta numwe uvuga nk'ibyo bajya bavuga iyo banezerewe bishimisha. Buri wese aravuga ati Imana nyagasani, nta kindi. Iyo ni kamere rero. Hanyuma noneho n'ibyahishuwe bigaragaza rwose ko Allah subhanahu wa ta'ala ariho, hashingiwe uko by'Imana yarimye. Ko Imana iravuga iti afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Aba bantu koko bahakana Allah subhanahu wa ta'ala, aba bantu koko babona ko Allah subhanahu wa ta'ala tariho, ese babanje bakareba ibimenyetso mu by'Imana subhanahu wa ta'ala yaremye bigaragaza ubuhangange n'ubutware bw'Imana subhanahu wa ta'ala? Barebye ziriya ngamiya, fala yanzurun ila al-ibli kayfa khuliqat, ukuntu Imana subhanahu wa ta'ala yaremye ziriya ngamiya zikora ingendo ndende ntiziruhe. Wa ila as-sama'i kayfa rufi'at, cyangwa se barebe ukuntu Allah subhanahu wa ta'ala yazamuye iki kirere, ijuru ringiri akaribamba neza, nta nkingi, nta gusaduka. Wa ila al-jibali kayfa nusibat, cyangwa se barebe iyi misozi imambo Imana yagize imambo z'isi kugira ngo isi idatibagana. Imana imaze kurema isi yaratibaganye. Imana irema imisozi yitereka ku isi ihagarara sawa. Ntibarebe iyi misozi ninde wayiremye. Wa ila al-ardi kayfa sutihat, cyangwa se ngo barebe isi ukuntu Imana yayisashe, ibereyeho abantu kuba twayituraho, ibereyeho kuba twayibaho tukayikoraho ingendo mu bidufitiye akamaro. Abajya gukora ibyashara tugenda ku isi ya nyagasani, tutakwitura cyangwa se twahurira n'ibibazo tukayihingaho, ibyo duhinze byose bikazamuka ko n'itegeko ry'Imana, tukayibaho turi bazima, bakayituhambamo nanone tumaze gutabaruka twitabye Imana. Abantu ntibayireba. Ubwo si ibyo bintu ni ibintu byikoze gutya gusa bitagaragaza Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kubw'ibyo rero abantu mu by'ukuri bagomba kugira imyizerere nyayo kuri Allah subhanahu wa ta'ala. Niyo myizerere ahambere igomba kugaragarira nuko kwemera ko Imana iriho dushingiye kuri ibi byose tumaze kuvuga. Icyo ni icyambere mu bikubiye mu kwemera Imana subhanahu wa ta'ala. Icya kabiri rero mu bikubiye mu kwemera Imana no kwemera Imana ko ari yo muremyi, cyangwa se guharira Imana kuba ari yo muremyi wa byose, ari byo tuvuga tawhid rububiyya. Ukuguharira Imana no kwemera Imana mu bikorwa byayo bisobanuye ko umuntu agomba kugira imyizerere yuko nta kiri kwisuretse ko cyaremwe n'Imana, n'ikiriho cyose cyashyizweho n'Imana, n'ikiriho cyose kiri munsi y'itegeko ry'Imana. Imvura zigwa, imyaka imera, abari bazima, abapfa, inkuba zikubita, izuba riva, ukwezi kuboneka, ibyo byose byihariwe n'Imana subhanahu wa ta'ala. Nta yindi ikora ibyo ngibyo, nta wundi ukora ibyo ngibyo utari Allah subhanahu wa ta'ala. Niwe wihariye ibi biremwa byose, niwe ubirema,
ni nawe ubikora, ni nawe ubigenga, ni nawe ubishyiriraho gahunda. Ibi nibyo bigaragaza imyizerere, kugira ukwemera ku bikorwa by'Uwiteka subhanahu wa ta'ala, aribyo umuntu ashobora kuvuga tawhidur rububiyya, guharira Imana ubumana bwayo mu bikorwa byayo biboneka muri ibyo bikorwa bigiye bitandukanye navuze: gutanga amafunguro, kumanura imvura, gutanga ubuzima, urupfu, kugenga ibyo mu isi no mu ijuru. Ibyo byose ni ibintu bikorwa na Allah subhanahu wa ta'ala, aribyo twavuze kugira imyizerere ku bikorwa by'Imana subhanahu wa ta'ala. Nibi ngibi bishimangirwa n'imirongo myinshi ya Qur'ani ko Allah subhanahu wa ta'ala ariwe murezi wa buri kintu. Muri iyo mirongo Allah aravuga ati alhamdulillahi rabbil alamin, ishimwe ni irya Allah nyagasani w'ibiremwa. Nukuvuga ko niwe muremyi w'ibiremwa, nyagasani w'ibiremwa, muremyi w'ibiremwa, muhanzi w'ibiremwa byose. Ibyaremwe byose byaremwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Nanone Allah kagira ati falillahi alhamdu rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul alamin. Allah subhanahu wa ta'ala ni ukwishimwe, nyagasani w'ibirere na nyagasani w'isi, kandi nyagasani w'ibiremwa byose. Ibi nanone biracyashimangira ko nyagasani subhanahu wa ta'ala ariwe muremyi w'ibiremwa byose. Nanone Imana ikabwira intumwa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam iti babwire qul aghayra Allahi attakhidhu waliyan, ese muragira ngo nshake ikindi kitari Allah nkigira umukunzi nkiyegereze? Kandi Allah subhanahu wa ta'ala ariwe fatira samawati wal ard wa huwa yut'im wa la yut'am. Kandi nyagasani subhanahu wa ta'ala ariwe waremye isi n'ibirere, akaba ari nawe ufungurira ntafungurirwa, ni urisha ugaburira ntagaburirwa. Allah subhanahu wa ta'ala ni utanga amafunguro. Niba rero yari imisingi fatizo Imana yari irimo kubwira intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngo yibwire ababangikanya Imana n'abahakana Imana, kugira ngo ibashimangire ko Imana ariyo muremyi w'isi n'ijuru, akari nayo ifungurira abantu idafungurirwa, ongera unababwire ko wategetswe ko ugomba kuba umuyisilamu, wategetswe kuba uwa mbere wishyize munsi y'amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaba umuyisilamu kandi ntuzabe mu mabangikanya Imana. Nanone indi aya Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati ala lahu al-khalq wal amr. Musobanukirwe neza, Allah subhanahu wa ta'ala niwe wihariye kurema kandi niwe wihariye itegeko kuri buri cyose. Tabarakallahu rabbul alamin. Nyagasani subhanahu wa ta'ala aratagatifutse, n'uw'ikirenga nyagasani, umurezi w'ibiremwa byose, nyagasani w'ibiremwa byose. Nanone muri suratu Yasin Allah subhanahu wa ta'ala akavuga ati wa mali la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Ni kuki ntasenga ntagaragira uwandemye? Nukuvuga ko uwandemye niyo ngomba kugaragira, kandi uwo wandemye murimo guhakana iwe niho twese tuzagarurwa, niho muzanagarurwa namwe. Hanyuma nanone mu yindi aya Allah subhanahu wa ta'ala akavuga ati ya ayuha nas, abantu bose muri rusange, ya ayuha nas, yemwe bantu, ibudu rabbakum alladhi khalaqakum, musenge nyagasani wanyu wabaremye mwese, wallazina min qablikum, nta nubwo yabaremye mwenyine, ahubwo yarabaremye arema n'ababayeho mbere yanyu, kugira ngo mushobore gutinya, kugira ngo mushobore kuganduka. Iyo musenze nyagasani wanyu, iyo muganduke nyagasani wanyu mukamugaragira, byabashoboza gutinya no kuganduka. Nyagasani wanyu mbabwira wabaremye, Allah niko arimo kuvuga, nyagasani wanyu uvugwa wabaremye ni wa wundi allazi ja'ala lakumul arda firasha, ni wa wundi wafashe isi akayibagirira isaso, mugashobora kuyigendaho mu bibazo byanyu bitandukanye, nta gutegwa, nta no gukererwa, nta n'ingorane. Ikaba isaso mugendaho murangiza ibibazo byanyu, ikaba n'ingobyi baheka mwamaze kwitaba Imana. Wasamaa binaa, Allah subhanahu wa ta'ala umbabwira uwo mubwirwa kugira ngo musenge mugaragire, niwe wagize ikirere, ibirere ko ari inyubako. Ijuru ngira ikirere, Allah subhanahu wa ta'ala kigira inyubako nkuko abantu bareba ikirere hejuru yabo uko cyubatse, nta nkingi ntaki. Allah subhanahu wa ta'ala wa anzala minas samaa'i maa
akamanura mu ijuru nanone amazi aba afite umumaro, agwa mu myaka yanyu ikera, mukabona amazi yo kunywa, amatungo yanyu akanywa, n'imyaka yanyu ikera mukarya, mukagira ibibakikije byiza kubera amazi Allah subhanahu wa ta'ala yamanuye mu butaka. Niwe ubikora biriya bintu. Ibi byose birashimangira bya bindi twavuze, uguharira Imana ibikorwa byayo n'ibiremwa byayo, kugira imyizerere ku bikorwa by'Imana, ari byo tawhid rububiyya, ko ibintu byose biriho n'ibikorwa byose by'abantu ibi ngibi ibyo ari byo byose biri ku isi ari ibintu bigenwa na Allah, kandi n'itegeko ryabyo ryihariwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Niwe waremye isi, niwe waremye ijuru, harigira inyubako, akamanura amazi kuva mu kirere, ayo mazi akaba y'umumaro ku byanyu byose no kuri mwe ku giti cyanyu by'umwihariko, agakura akamezesha ayo mazi imyaka kugira ngo ibabere amafunguro. Imana yarangiza iti fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, rwose muramenye ntimuzashyireho nyagasani abafasha, ntimuzabangikanye Imana n'ibindi bintu nyuma yuko mubwirwa ibingibi ko Allah subhanahu wa ta'ala wenyine ari we wabaremye. Muramenye fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, kandi rwose namwe mubizi, murabizi ko Imana ari yo yabaremye, murabizi ko kubaho kwanyu mubikesha Imana, murabizi ko nta wundi ufite ubuzima bwanyu, ufite gupfa kwanyu, ufite imibereho yanyu, wabaha ibyo mukeneye byose uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Muramenye ntimuzabangikanye Imana, fala taj'alu lillahi andada, muramenye mujye muharira Imana amasengesho yonyine, kandi mu by'ukuri muzi akamaro ka Allah, muzi akamaro ka nyagasani kuri mwebwe. Iyi mirongo rero yose ya Qur'ani twayizanye kugira ngo dushimangire abantu babone ko ibiri ku isi byose byaremwe n'Imana, nta wundi muremyi wabyo uretse Allah, nta wundi ubigenga uretse Allah. Nibi ngibi bigaragaza ko ari uguharira Imana ubumana bwayo mu bikorwa byayo. Ariko rero icyavugwa kuri iyi myemerere cyangwa se kuri iyi myizerere yo guha Imana, yo guharira Imana ibikorwa byayo no kwiringira ko ibiriho byose byaremwe n'Imana, iyi myizerere ntihagire utekereza ko yagira umuntu mu Islamu iyo atayikomatanyijeho imyizerere yo guharira Imana amasengesho ndetse no kwemera amazina n'ibisingizo bya nyagasani subhanahu wa ta'ala. Nukuvuga ko kuvuga ngo ndemera ko Imana ari yo muremyi mu rundi rurimi kugira ngo bisobanuke neza, uvuze ngo nge ndemera ko Imana ari yo yandemye, niyo izanyica, amafunguro na yayo, ariko wajya gusenga ugasenga ikindi kitari Imana, oya, cyangwa se ukavuga uti Imana niyo yandemye, Imana niyo igenga ibyanjye byose, ni iki? Ibyo byonyine ntabwo byakugira umuyisilamu utarongeraho ko iyo Mana iyo ngiyo igukorera ibyo, yagukoreye ibyo, yakuremye, uzi kwiriye igenga byose, iyo Mana iyo ngiyo atari yo uraharira amasengesho. Nuko ko kugira ngo iyi myizerere yo guharira Imana ibikorwa byayo kugira ngo igire iki kumarira, nuko ugomba kuyikomatanya n'imyizerere yo guharira Imana amasengesho. Niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala yavuze ati wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, na benshi mu bantu ntabwo bemera Allah, nuko ntabwo bamwemera kubijyana no kuba yihari ibikorwa, uretse ko usanga benshi muri abo ngabo nanone ari ababangikanya Imana. Nababangikanya Imana gute? Kubera ko usanga bemera ko Imana ariyo yaremye, ariko bajya gusenga bagasenga ibindi bitari Imana, bajya kwiyambaza bakambaza ibindi bitari Imana. Niba wemera ko Imana ariyo yaremye n'ibiriho byose bigengwa n'Imana, nuko kubyo ngibyo nanone bigomba gushimangirwa, bigomba gukomatanywa nuko amasengesho yawe yose ugomba kuyaha Imana. None se ko Imana ariyo yaremye, Imana ari ikora byose, kuki ujya gusenga ugasenga ikindi kitari Imana? Kuki ujya kwambaza ukambaza ikindi kitari Imana? Aho niho hari ikibazo. Nuvuga ko ugize iyi myizerere yonyine, nubwo ari imyizerere nanone y'igice cy'imyizerere, ntabwo ihagije kukugira umuyisilamu utarayikomatanya no kugira imyizerere yo guharira Imana amasengesho no kwemera amazina n'ibisingizo by'Imana subhanahu wa ta'ala. Imana yagaragaje ko nabo hambere iyo wabazaga ngo mbese mwaremwe nande, abahakanye nabo bangikanya Imana bo hambere, Qur'an ravuga iti wala insaltahum man khalaqahum la yaquluna Allah, uramutse wabajuti mbese mwaremwe nande, bakubwira ati twaremwe na Allah. Ariko bigatangaza ukajya kubona nyuma yo kwemera ko baremwe na Allah bajya gusenga bagasenga ikindi kitari Allah. Nanone Qur'an iti wala insaltahum man khalaqa as-samawati wal ard, uramutse ubabajije waremye isi n'ijuru,
bakubwira ati khalaqahunna al-aziz la yaqulunna khalaqahunna al-aziz al-alim, bakubwira bati byaremwe na nyiri imbaraga z'ikirenga kandi umuhanga w'ikirenga Allah subhanahu wa ta'ala. Ese kuba muvuga ko ibiriho byose byaremwe n'Imana bidashobora kubafasha gusenga Imana cyangwa se guharira Imana amasengesho, ibyo ngibyo nta kintu biba bimaze, nta nubwo rwose byagira umuntu umuyisilamu. Nahangaha rero isomo ryacu ry'imyizerere tugira ngo turisozereze kuri uyu munsi no muri iki kiganiro, aho twari tumaze kuganira ku mumaro w'imyizerere, hanyuma nicyo Imana yavuze ku myizerere, nicyo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze ku myizerere, hanyuma tubona dutangira kwiga ku kibazo kirebana n'inkingi ya mbere mu myizerere ya Kisilamu, ariyo ukwemera Imana. Twari twamaze kwiganiraho ku buryo burambuye. Nahangaha rero musozereje ikiganiro nizera ko Imana yakigira icy'umumaro kigafasha abantu kunoza imyizerere yabo, kandi nizera ko tuzakomeza gukurikirana ibiganiro byacu birebana n'iyobokamana kugira ngo bikomeze kurushaho kutwubaka. Mwari kumwe n'umuvandimwe Gahutu Abdul Karim, naho ubutaha mu kindi kiganiro. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.